rero ubuhamya bwanjye ni bwinshi ntago naburangiza ahubwo reka ninjire mu butumwa Imana yampaye kugira ngo mbwire abantu ubundi nsanzwe ndi umuvuga butumwa ndi umuhanuzi cyane no mu nzira y'Imana intumye ngenda mu masoko maze iminsi ndi mu masoko ko mfite n'akagoma mbese n'inkoni Imana yampaye ngendana mu nzira utabizanyise nabisize mu rugo ikindi gizabizana okay rero umuntu wagiye mvugira ubutumwa mu nzira ntago njyangira isoni kandi Imana pe yankoresheje ibintu byinshi no muri Kongo narayeyo mara y'ukwezi Imana yarantumyeyo ni Kigali nageze ahantu hose noneho Imana irambwira ngo nimbwira abantu ngo nibareke kujya kurya ifunguro n'ukarisitiya banduye yego ngo umubiri wa Kristo ntabwo uribwa n'abantu banduye Imana inyereka amatorero yose ahantu nabanjije ni mu bakatolike marayika araza arambwira ati tugiye gutemberana nkwereke ibintu bibera mu nsengero ngire abadivantiste ko nari ndi kubibona abadivantiste Imana irambwira ngo mwijuru barambwira ngo genda ubwire abakristo ubwire abashumba ubwire abapasteri ubwire abaririmbyi ngo ruriya ruzi ruzambukwa n'umuntu ufite imirimo barambwira ngo ningende mbabwire ngo nta mirimo mwijuru babonye bafite ahubwo umuntu ufite imirimo ku isi ndabivuga mpagaze mu butwari bw'Imana isumba byose yo yantumye barambwira mwijuru ngo ni madamu ngo Jeannette Kagame we wubakiye imfubyi n'abapfakazi akamenya ko abantu baburara ngo ariko ngo igihe kirageze kugira ngo Imana yerekane ibibera mu nsengero z'abakatolike ko ntabwo Imana izaceceka niba umuntu ari padiri akaba yarabyaye abana hanze abandi bateye inda bakazikuramo Imana irambwira ngo reba ukuntu urusengero rwanjye barugize baruhinduye ahantu handuye mvaho Imana irantembereza mbona abapadiri bapfuye mbona abapasiteri bapfuye ababikira bapfuye n'abakozi b'Imana n'abahanuzi nkatwe ngo abapasiteri baho bashyigikira abandi bapasiteri bagakora mariage kandi bagiye gukora ubutinganyi mbese abo bantu baracyara abatambyi b'Imana ubwo nibwo Imana rero yantumye ku bayobozi bayoboye hano hanze mu serivisi atandukanye Imana irambwira ngo igiye gutambagira mu buyobozi bwa leta irambwira ngo ihereye muri polisi inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV ndetse na Virunga Media TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo bamwe bazanye ubutumwa bwiza Imana ibahaye kugira ngo babukuzanire wowe ureba iki kiganiro abandi baza baduha ubuhamya abandi batubwiriza ijambo ry'Imana uyu mubyeyi turi kumwe rero ni umuntu Imana nyuje mu bikomeye irangije iramukomeza kugira ngo azabone uburyo aza gukomeza abandi Imana imugutumyeho aha ubutumwa bukomeye cyane kubera ngewe nawe hari ikimana igushakaho nyaboneka ndakwinginze ngo ntuze gucikwa n'iki kiganiro kugira ngo ubwiza bw'Imana buze kukumurikira wumve ikimana igushakaho muri iyi minsi munyemerere dutagire twakira uyu mukozi w'Imana mama mwiriwe neza kandi muraho murakomeye naho neza amakuru ni neza cyane waho twishimiye cyane kukwakira uratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo tugiye kubana nande muri iri vuga butumwa nitwa Mukabahizi Bonifrida nkaba ndi umupasiteri nsengera mu itorero bita Rahayire Church rero mbere yo kugira icyo mvugaho Imana yantumye hose ndabanza kuvuga ku buhamya bwanjye ese buryo uri pasiteri hey wow mama pasiteri uraho mu itorero murakomeye
aha waravuze ati mbere yo kugira icyo mvuga ku butumwa ndabanza mvuga ku buhamya bwanjye urinde uri muntu ki umuhamagaro wawe waje gute baravuga ngo iyo Imana ishaka kuzakoresha umuntu ibintu bikomeye irabanza ikamunyuza mu bikomeye ikamukomeza maze akazabura uburyo akomeza abandi Imana igutumye kubakomeza ubaho ubutumwa igutumye ariko se urinde wowe ubundi wakomejwe gute n'Imana ngewe navutse nsengera mu bakatolike nkuriramo nza gushaka ariho nkiri ubwo nyuma y'intambara nyuma ya jenoside ubwo nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 nibwo nakiriye agakiza yego ariko mbere nari umuntu w'umwibone kuko nari mfite amafaranga ubu rero numvaga ngo Imana yavuze mama yarasengaga arambwira ati mwana wanjye uzakizwe ugira imirimo myiza uzakizwe kuko kuva nkivuka najyaga nkunda kugira imirimo myiza na n'ubu nareze imfubyi nyinshi nareze abantu benshi kuko najyaga njya mwivuga butumwa mfite umwana Imana yampaye mutegereza imyaka 4 Imana irambwira ati ntabwo uzamubyara ahubwo azakumyeho akunyareho ngushyize ku munzani niwinuba amadiye n'inkarize ntabwo nzaguha ubugingo ubu mwana rero naje kumutoragura nkajya mujyana mu ivugabutumwa nabaga muri ADPR ahanini indirimbo zose ndazizi ahantu ntari nagera ni mu rurembo ni mu burasirazuba no ku Gikongoro ahandi hose ndahazi nahageze kubera izina ry'Imana bo rero mu ntambara naje guhura n'ibibazo bikomeye ntabwo navukaga no ku Gisenyi navukaga ku Kibuye ubwo habaho mbese ibintu by'uturere n'ivangura ndakubitwa ndafungwa ariko Imana irandinda maze kundinda ubwo mbwira Imana nti Imana nundinda nzagukorera rero nyuma y'intambara nyuma ya jenoside naje gushaka umugabo w'umusirikari turabana nkora mu bazungu mfite amafaranga nta kibazo Imana intumaho rero iti ibyo hanzeho amaso ngiye kubikuraho irambwira ati umutware wawe nzamwica ndabyakira nanjye Imana iza kunsanga irabinyereka ubwo natangiye mu buzima bubi cyane nkajya njya gukorera amafaranga 400 nari mfite amafaranga pe Imana irayahombya kugira ngo nyikorere untangirira mu buzima bubi nkajya njya gukorera amafaranga 400 mu buyede ariko ngasenga Imana ikambwira ngo nzakugirira neza rero nyuma y'intambara Imana iza kuntumaho ndashaka kukizwa ndabyanga ndavuga abantu bavuga ngo Imana yavuze babonye Imana hehe umutware wanjye amaze gupfa ubwo nibwo natangiye mu buzima bubi ntangirana no gusenga nabatijwe tariki 6 z'ukwa gatandatu muri 2003 nagiye mu mazi ntitanuzura umwuka wera ntangira gukorana n'Imana gutyo Imana irambwira atariko ndaguhamagaye nguhamagaye mu gihe kibi uzankorera ariko abantu benshi bazakwanga uko mu kanwa kawe nshyizemo ibintu bikomeye uzamvugira ariko ngiyewe nzagukunda rero naje kurota inzozi zikomeye cyane narose nari ndi muri korali nkiri muri ADPR ijwi riri kumbwira ngo hano muhagaze ntabwo ari iwanyu ahubwo ngo iwanyu ni hariya hakurya y'iriya nyanja ubwo mbwira abantu nimuze tugende dore hariya ni iwacu abantu banga kuza ngo tugende njya muri ya nyanja ngenda ndi koga ngenda ndi kuzika ariko ngeze hakurya mbona marayika aramanutse amfashe mu maso kuko hari harimo ibikomere cyane numva mbabaye
arambwira ngo humura yaratsinze Yesu. Arambwira ati si uzabamo izakubabaza ariko nzaguha ubugingo. Naje kurota inzozi, marayika anjyana ku musozi muremure cyane. Arambwira ngo uyu musozi ugiye kuzamuka, nta cyatsi kiriho, nta giti, n'uzamuka uzabona ubugingo. Noneho ngiye kureba inyuma yanjye nsanga hari inyanja itukura. Ijwi rirambwira ati nureba hari inyuma dore iriya nyanja niyo uzagwamo. Yego. Ntabwo uzabona ubugingo. Kuko nari mfite ubwoba bwinshi ndavuga nti Imana mbabarira iriya nyanja ntabwo nshaka kuzayijyamo. Nzamuka wa musozi ngeze hejuru nkasanga umusaraba nkuryamaho. Rero ubuhamya bwanjye ni bwinshi ntabwo naburangiza ahubwo reka ninjire mu butumwa Imana yampaye kugira ngo mbwire abantu. Ubundi nsanzwe ndi umuvugabutumwa, ndi umuhanuzi cyane no mu nzira y'Imana intumye. Ngenda mu masoko maze iminsi ndi mu masoko, ko mfite n'akagoma mbese n'inkoni Imana yampaye ngendana mu nzira. Utabizanyeze nabisize mu rugo ikindi gihe nzabizana. Okay. Rero ndi umuntu wagiye mvugira ubutumwa mu nzira ntabwo njya ngira isoni. Kandi Imana pe yankoresheje ibintu byinshi, no muri Kongo narayeyo mara y'ukwezi, Imana yarantumyeyo, ni Kigali nageze ahantu hose abantu benshi baranzi Mama Diane, ariko none nibwo ngeze kuri televiziyo. Reka rero ntangirane n'ubutumwa Imana yampaye. Yego. Mu kwezi kwa gatanu nari ndyamye nijoro, Imana irampamagara irambwira ati Mukabahizi mwana wanjye nshaka kugira ngo ngutume ku Banyarwanda, ngutume no ku bazungu, ngutume ku bantu batandukanye mu matorero atandukanye. Noneho Imana impa amagambo ari muri Ezekiyeli ibice 3 ku murongo wa 16, ayo yo nayanjye nimuyasome nayanjye Imana yampaye njyamye impereza n'irindi jambo riri muri Ezekiyeli ibice 4. Irambwira ngo genda uryamire icyaha cya Yuda na Isiraheli kugeza igihe nzakubwirira igihe uzavira aha hantu. Ndagenda nsasa umukeka kuko narahasenze kugera tariki 14 z'ukwezi kwa 7. Rero muri iryo tambagizwa Imana yarambwiye ngo ningende mbwira abantu ngo buri muntu wese yibuka ahantu Imana yamukuye. Buri muntu wese yibuka ahantu Imana yagize ite yamukuye. Ngo nibyo yamukijije. Yego. Noneho Imana irambwira ngo nimbwira abantu ngo nibareke kujya kurya ifunguro n'ukarisitiya banduye. Yego. Ngo umubiri wa Kristo ntabwo uribwa n'abantu banduye. Ngo noneho Imana irambwira ati se ko abantu bari kujya kurya ukarisitiya n'ifunguro harimo abarozi, harimo abasambanyi, abanyeshyari, abantu bajya gusinda barangiza bagahagarara ku ruhimbi bari kubitanga, bimeze bite ngo bambwirire ngo nzabahana ntacyo ndebyeho. Ubwo Imana inyereka amatorero yose ahantu nabanjije ni mu bakatolike. Marayika araza arambwira ati tugiye gutemberana nkwereke ibintu bibera mu nsengero. Ahantu twabanjije ni mu itorero ry'abakatolike. Twaragiye marayika twari kumwe tujya ku muryango, buri muntu wese yinjiraga ndi kumubona ikintu yinjiranye. Marayika akambwira ngo reba uriya. Noneho harimo umugabo umaze iminsi apfuye muri iki gihe. Ubwo mbona abantu bari kwinjira mu rusengero bisize ibirutsi bari kugenda banduye mu nzu y'Imana. Ikintu rero cyanteye ubwoba, nabonye bagiye guhaza abantu kwa kundi padiri aba afashe gutya mu ntoki igikombe kugira ngo ahaze abantu. Ngiye kubona mbona force zawe se zihise zuzura mu rusengero. Marayika twari kumwe arambwira ati wabonye, reba ukuntu insengero bazihinduye ahanduye. Rwose Imana impereza ubutumwa bw'abapadiri. Imana irambwira ngo reba ibintu bakora, bajya guhaza abantu harimo abasambanyi bateye inda, bafite abana hanze,
abandi babakuriyemo amada, ibyo byose barabikora nk'abihorera, ngo ariko ngo igihe kirageze kugira ngo Imana yerekane ibibera mu nsengero z'abakatolike, ko ntabwo Imana izaceceka. Niba umuntu ari padiri akaba yarabyaye abana hanze, abandi bateye inda bakazikuramo, Imana irambwira ngo reba ukuntu urusengero rwanjye barugize, baruhinduye ahantu handuye. Mvaho Imana irantembereza, mbona abapadiri bapfuye, mbona abapasiteri bapfuye, ababikira bapfuye, n'abakozi b'Imana n'abahanuzi nkatwe. Ndabaze siko bari abantu, kuko nabonyemo umushumba umwe narinzi, ndavuga kuri ya mushumba narinzi ko akijijwe, yaba yarazize iki? Ijwi rirambwira ati bari abantu bapfiriye bahagaze mu mbese kugira ngo be kwihana, bari mu biki, baravuga ati twebwe turabashumba, turabapadiri, ntabwo turi bujye guca bugufi ngo tugire gute tuvuge ibyaha byacu. Imana irambwira ngo irabasaba yuko bagomba guca bugufi, bakihana kuva ku kara, kuva ku cyaha gitoya n'ikinini, bakatura kugira ngo Imana ibababarire. Imana irambwira rero ngo uje gutambuka mu nsengero zose, ari abapasiteri. Imana irambwira ngo abapasiteri bananiwe gutandukanya icyiza n'ikibi, ngo babwire abantu ibyanduye n'ibitanduye, ngo noneho ngo izina ry'Imana ritukirwa muri bo, bituma abantu benshi badakizwa kubera ibintu bari kubona abantu bakora. Ubwo rero nahawe amagambo ndaza kuyasoma nyuma ndangije ubutumwa. Ubwo bwarakeye ntambagizwa mu ijuru, maze gutambagizwa mu ijuru ndagenda ngera ahantu mu kibaya kinini cyane. Nkikigeramo hejuru ku musozi hariho abadayimoni bakomeye cyane, bari guhiga abantu bari kujya mu ijuru. Bamaze kumbona baravuga ngo nguriya wa mupasiteri ngo araducitse. Ubwo mbona bazanye ibifaru banyirukankaho, ndavuga nti Imana none ko bamfashe baranyica. Mbona Imana impaye imbaraga zo kuguruka, nguruka nk'inyoni ndabacika. Nza kugera ahantu hari uruzi runini cyane. Kuri urwo ruzi nasanze abaririmbyi benshi bahaheze, numva bari kuvuza induru. Noneho nkihagera numva baravuze ngo mbese ngo we hari uriya ruzi ngo ararwambuka. Noneho muri urwo ruzi harimo umumama wari wambaye imyambaro, yari ari kugendera mbese nko ku kiraro, marayika yari ahagaze muri urwo ruzi. Noneho mubonye mbona rwa ruzi rutangiye kumwambura imyambaro. Mbwira marayika wari urimo nti wambabariye ukafata imyambaro y'uriya mudamu uko ruriya ruzi rumwambuye ubusa. Marayika ntiyambugisha, agiye komoka hasigaye akantu gatoya, mbona ya nyanja iramutwaye. Nanjye mpitangira ubwoba, ndavuga none iyi nyanja ngewe ndayambuka. Mbanza guhagarara akanya gatoya, ndavuga nti reka mbanze ndebe ko mfite ibyangombwa nanjye ntaza kugwa muri ya nyanja. Mfata Bibiliya, mfata indirimbo, nari nambaye n'umusaraba. Nkihagera marayika arambaza ngo urinde. Ndamubwira nti ndi Mukabahizi, ngo ni Frida pasiteri. Ankiriraho ikiraro ndambuka. Ngeze hakurya urwo ruzi rwanteye ubwoba ku buryo na n'ubu iyo ndwibutse numva umutima wanjye ugize ubwoba. Ngeze hakurya nzamuka umusozi muremure. Urwo ruzi rwari ruri hagati y'imisozi ibiri. Ngera ku nzu yari ifite korodoro nini cyane. Ndakomanga, barambaza ngo urinde, n'ubundi nivuga mu izina. Baraza barankingurira. Bagikingura, umuntu wakinguye cyakora ntabwo mu maso namubonye, yarambwiye ngo gaho tambuka. Ndatambuka ngera hanze, hari inzira ijya mu rucaca runini cyane. Urwo rucaca ni runini cyane. Noneho mpabona inzira yajyaga ku nzu nini cyane yubakishije ibirahure, imeze nk'urusengero runini ku buryo rwakwira umurenge wose. Ndagenda mpageze, barambwira ngo dore inzu
muri gutegurirwa abantu bari gukorera Imana neza by'ukuri batishushanya. Mu ijuru barambwira ngo genda ubwire abakristo, ubwire abashumba, ubwire abapasiteri, ubwire abaririmbyi ngo ruriya ruzi ruzambukwa n'umuntu ufite imirimo. Barambwira ngo ningende mbabwire ngo nta mirimo mu ijuru babonye bafite, ahubwo umuntu ufite imirimo ku isi. Ndabivuga mpagaze mu butwari bw'Imana isumba byose yo yantumye. Barambwira mu ijuru ngo ni madamu ngo Jeannette Kagame, we wubakiye imfubyi n'abapfakazi, akamenya ko abantu baburara, akamenya ko abantu bashonje. Barambwira ngo ningende mbwira abantu ko nta mirimo bafite, kandi urwo ruzi ruzambukwa n'abantu bafite imirimo. Imana irambwira ngo ningende ngo nawe ngo mubwire ngo Imana imugiriye neza kuko yareze imfubyi n'abapfakazi. Niko mu ijuru bambwiye. Ndakomeza nkivaho mu ijuru, naratembereye marayika arambwira ati bamaso tugiye kugendana nkwereke ibintu bibera mu isi. Hari nijoro mbona mu ijuru bamuhaye imashini irimo udutiki two kugenda akatira abantu bagomba kurindwa n'Imana. Dutangira kugenda mu mazu y'abantu b'abakristo, twageraga ku nzu y'abakristo akambwira ati dore hano barasenga, agakata itiki akayisiga munsi y'urugi. Hari inzu rero z'abantu nari nsanzwe nzi, nijoro twageragamo nkabona huzuyemo umwanda, amabyi. Marayika akambwira ati rero iyi nzu uri kureba ni iy'abapagani, ati wahitegereje kuko hari abantu benshi nagiye mbonamo bonzi mwayi mazu yabo baryamye, ati niyo mpamvu wabonye amabyi ni ibyaha bakora. Imana irambwira ati marayika ati genda umbwirira abantu ngo abande namaze kubashyiraho ikimenyetso. Ubwo nibwo twagendanye n'ubundi nkiva mu ijuru ntemberezwa. Marayika nibwo yambwiraga ati tugendane nkwereke n'abantu bakorera kwa Satani kandi baba hano muri iyi si. Ubwo twaragendanye. Hari umupapa bonzi wa hano ku Gisenyi, ntabwo nshaka kumuvuga kuko ntabwo nemerewe kumuvuga, niwe wakira abantu kwa Satani. Ko nahageze nahabonye marayika twari turi kumwe, twaragiye dusanga hari ikizu kinini cyane kimeze nk'uruganda, harimo imiryango myinshi. Arambwira ati hagararaho turareba. Mu by'ukuri ibintu biri kubera muri iyi si biteye ubwoba, kandi ibintu abantu bari gukora muri iyi si biteye Imana agahinda. Ubwo nagiye kubona mbona umumama nzi twari duturanye. Icyambabaje nuko afata Bibiliya ngo agiye kubwiriza we n'umugabo we. Mbonayo umukobwa w'umuganga waruye, ariko abo bantu ntabwo nemerewe kubavuga. Marayika twari kumwe arambaza ati se bari abantu bababonye? Ntibari abantu ndabazi. Ubwo bari ku miryango, sinzi ibyo bari bagiye kwaka kwa Satani wabo. Ubwo turakomeza tugera ahantu hari umusekirite urinda aho kwa Satani. Hari abana babiri b'abanyeshuri biga muri primaire bafite nk'imyaka 12, bari bafite udukapu. Arababaza ngo mbese namwe babazanye hano? Ngo batuzanye hano. Aravuga ngo murambabaje. Aravuga ngo mugende ngo murebe manager wanyu hariya. Manager ngo nguriya ngo mumubwire ko namwe mwaje. Ikintu cyambabaje rero, abo bana naragiye mbona batangiye kubatuma mu isi kugira ngo bajyane y'abandi bana biga ku ishuri. Ubwo nagiye kubona mbona hari korali y'ahantu naho nashaka kuvuga y'abantu b'abaririmbyi, harimo abagore n'abagabo, harimo abasore n'abakobwa. Buri muntu wese uko bahamagara buri zina rya buri muntu niko barimo bahamagara buri muntu wese yitaba izina rye. Ndahagarara
marayika arambwira ati witegereje ntinitegereje, arambwira ati cisha makeya hano turi ni mu buyobozi bwo kwa Satani. Ubwo rero naje kubona hari umwana w'umukristo w'i Karumeli bari batwaye, noneho mbona baramwirukankanye, bakimwirukankana nari muzi mpita mvuga nti Imana we, ni Yesu tabara uriya mwana mutabare. Nkibivuga uko bari bamutwaye, ubwo nibwo nahise mufata. Nkimufata mbaza umugabo munini wari umufite, ndavuga none uyu mwana wamuvanye hehe? Arambwira ngo ngewe hano nshinzwe kwica, ngo nari ngiye kumwica. Se kugira ngo mumubone byagenze gute? Arambwira ngo kugira ngo bamubone bakoresheje n'abakozi bo mu rugo. Mpita mu mwaka. Ubwo ndakomeza ndagenda. Nkomeje kugenda mbona umumama nawe wo nsanzwe nzi. Ikibabaje abyuka mu gitondo ajya muri Nibaturi. Barambwira ngo niwe afandi wabo, ngo niwe ngushinzwe kwica abantu aho ngaho ikuzimu. Marayika nibwo yambwiraga ngo genda ubwire abantu ibyo ubonye. Ibyo ubonye ubibabwire yuko abantu bicare bazi ko isi Satani ari gukoreramo ku mugaragaro kandi ari gukoresha abantu bazima. Narakomeje, ubwo noneho nza kubona urubyiruko ariko cyane Imana irambwira ngo urubyiruko rwa hano muri Rubavu ahantu bita Mbuga Ngari. Marayika nibwo yambwiraga ngo urubyiruko rwo muri Mbuga Ngari mu kagari kaho mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu bakabije gukora ibyaha. Abo bantu ijuru rirababaye kubera ukuntu bari gukora ibyaha. Imana irambwira ngo nimbabwire barekeraho ibyo bakora, ijuru byarabibonye. Naje rero gutemberezwa ngera mu rusengero. Ngeze mu rusengero nsangayo abaririmbyi. Abo baririmbyi bari kuririmba, ariko mbona hagati yabo hari intera ku buryo bamwe bari kureba nk'imbere abandi bareba inyuma, hagati harimo intera. Marayika nibwo yambaje ati se bari abantu uri kumva ukuntu bari kuririmba? Ndavuga nti ntabwo ndi kumva amajwi yabo. Arambwira ati rero kuko utari kuyumva baririmba badahuje. Noneho mbonye bari kuririmba badahuje, ubwo pasiteri nawe nkaho yagiye kubareba, mbona yikatiye ahantu, nawe ntabwo ngomba kumuvuga. Ni umupasiteri umwe wo mu mudugudu w'ahantu muri ADPR, mbona yikatiye ahantu yigiriye muri botike, bamuhaye inzoga arinywera. Ijwi rirambwira ati wabibonye ibintu biri kubera mu matorero? Ntinabibonye Mana. Urubyiruko ubwo nibwo Imana yambwiye ati baririmbire ngo araje Yesu azanye ibihembo byo kuduhemba. Arambwira ngo mbariza ngo urubyiruko ngo mbese bo bagiye guhemberwa iki? Bari mu rusengero. Imana irambwira ngo babwire bihane ubusambanyi, bihane ntacyo barebyeho, bihane kuririmba bishushanya, bihane kuririmba bamwe bari muri Onapo bari gukuramo inda. Ubwo noneho hirya gatoya naje kubona amateke manini cyane, yari manini asa na yeze. Ndavuga ngo mbega amateke meza we. Marayika twari kumwe nibwo yambwiraga ngo genda urandure ngo ari amateke uyarebe ikirimo hasi. Ndagenda ndayarandura. Uko ndanduye iteke ngasanga nta mizi irimo. Ijwi rirambwira ngo dore ukuntu ruriya rubyiruko rwambereye. Nta mbuto bigeze bera nubwo bagaragara yuko bari hehe mu rusengero. Ijwi rirambwira ati bariya bapfuye bahagaze. Marayika nibwo yambazaga ati se bariya ziriya ari imbuto zawe waraziteye ngo zere, ukajya kuzisarura ugasanga zimeze kuri byagushimisha? Ndavuga nti ntago byanshimisha. Nibwo bambwiraga mu ijuru ati genda ubabwire
urubyiruko ruririmba ngo nibarekeraho, Imana yarababonye. Niyo ubu ngubu abanyarwanda ngo bakoze ubusambanyi, barasambana kugeza igihe birakaje Imana, ngo icyaha cy'ubusambanyi kimaze kunukira Imana, kubera ko mu nsengero naho ngo kirimo. Imana irambwira rero ngo nimbabwire ngo abazungu babafungiye inzira ijya mu ijuru, kuko bize imico yabo. Abanyarwanda ntabwo bambaraga ubusa, bari abanyarwanda bagenda bambaye bahishe amaribori, bafunze amaguru, nta muntu warebaga ku muntu wambaye ubusa w'umunyarwanda. None abantu bari kugenda bambaye ubusa, ariko Imana irambwira ngo icyaha cy'ubutinganyi nacyo ngo kimaze kugera imbere y'Imana, kandi Imana irababaye kuko ngo no mu banyarwanda barimo bakora akazi k'ubutinganyi, ngo mbese ko basambanye bagakora uko Imana ikabareka. Rero ngo ntabwo Imana irabareka kubera icyo cyaha cy'ubusambanyi, ariko cyane bashyizeho ubutinganyi. Naje rero gutemberezwa ngera mu rusengero, mbonamo ibibwa binini cyane bigenda mu nsengero bizunguza imirizo. Ndabaza nti se biriya bibwa ko ndi kureba bibyibushye cyane, ni ibibwa bimeze bite? Ijwi rirambwira ngo bariya ni abayobozi b'abasambanyi bayoboye amatorero, ngo genda ubabwire ngo ndaje, intebe zabo ndazihiritse. Ngo ntabwo yari yarangiza gutambagira, ngo irajije gukoropa, ngo yabacishijeho akanyafu, ngo none izanye icyogesho, ngo igiye kuboza. Irambwira ngo kandi ngo bamwe yabakuyemo, ngo ariko harimo n'abandi bakimeze gutyo. Ngo genda ubambwirire ngo yaba umushumba, yaba pasiteri, yaba umuhanuzi, yaba umuririmbyi, buri muntu wese afata umwanya wo kugira ngo yihane ku giti cye. Ngo Imana iraje, ntabwo izaza ireba amadini, ahubwo izaza ireba ku muntu wayikoreye neza. Ndabyirwa ngo rero ngo Imana iraje, ije kugira ngo isure abantu uko bayikoreye ibahembe. Ubwo rero nakomeje kugenda muri iryo yerekwa, nza kubona amazu menshi cyane yagiye asenyuka. Ijwi rirambwira ngo genda umbwirire abantu bankoreraga yuko imirimo yabo bayisenyeye bo ku giti cyabo. Niba umuntu yararirimbaga akaba yaragiye mu businzi, mu busambanyi, azongera gutangirira hasi ya mirimo yakoze, nta hantu izibukwa. Azongera gutangira nk'umuntu ukirijwe vuba. Ubwo ndabyirwa ngo ngire abadivantiste, ko nari ndi kubibona abadivantiste. Imana irambwira ngo yari ubwoko yishimira, ngo ariko ubu nabo bize indi mico, bari kugenda bishushanya bavuga Yesu wo ku rurimi gusa. Imana irambwira ngo nabo kubera ko nta hantu nari kubabwirira, irambwira ngo uzajya kuri televiziyo ubabwire buri muntu wese yihane ku kintu azi yaba yarakoze. Naje kubona rero abantu bagiye bapfa bakaba abadayimoni. Ndabyirwa ngo bari abantu n'abantu bapfiriye mu byaha, banga guca bugufi ngo bihane, ari abayobozi. Ikintu rero giteye ubwoba, naje kubona abahanuzi, ntumwa kubahanuzi. Abahanuzi mbona bambaye imyenda y'umutuku. Ndavuga ko kibari abahanuzi bambaye imyenda y'imituku ni ukubera iki? Ijwi rirambwira ngo bariya n'abahanuzi baricanye. Bariya abahanuzi bagenda bateranya abantu, ingo z'abantu barazimaze kugira ngo babone indamu. Ngo genda ubabwire ngo nabo mu barimbuka nabo bazarimbuka niba badaciye bugufi kugira ngo bihane. N'abahanuzi bihaye kugenda bakorera amafaranga bavuga ngo Imana yavuze kandi ntacyo Imana yavuze. Imana irambwira ngo abo nabo bari hamwe, inkoni y'Imana nimanuka nabo ntabwo izabasiga. Icyabera cyiza rero ni ukugenda bakihana. Ubwo naje kongera kugenda mbona ishyamba rinini cyane. Iryo shyamba rinini cyane ryari ririmo ibiti. Ibyo biti noneho mbona byinjiwemo n'umuyaga.
mbona umuyaga urabirimbuye ukabirimburana n'imizi, mbona rya shyamba ibiti binini byari birimo bishizemo. Ndabwirwa ngo Imana ije kureba ukuntu abantu bahagaze, nuko naje kubona inyanja nini cyane. Iyo nyanja nini yari ijemo umuyaga mwinshi. Uwo muyaga mbona inyanja ishatse kuzura ngo irengere abantu. Mbaza marayika nti se iriya nyanja ko mbona igiye kurengera abantu bimeze bite? Ijwi rirambwira ngo isi igiye kuzamo ibintu bikomeye. Ubwo Imana irambwira ngo igihugu cy'Ubufaransa, kubera ko harimo ubutinganyi bukomeye, Imana irambwira ngo naho Imana izahagera, ngo nibagenda bihana, ngo abapasiteri baho bashyigikira abandi bapasiteri bagakora mariage kandi bagiye gukora ubutinganyi. Mbese abo bantu baracyari abatambyi b'Imana? Ubwo nibwo Imana rero yantumye ku bayobozi bayoboye hano hanze mu serivisi atandukanye. Imana irambwira ngo igiye gutambagira mu buyobozi bwa leta. Irambwira ngo ihereye muri polisi, kuko bavuga ko barwanya ruswa cyangwa se barwanya ibyaha. Imana irambwira ngo hari abantu bari muri polisi bagiye gushyirwa muri gereza kubera kurya ruswa. Imana irambwira ngo igiye kureba mu baministre, igiye kureba mu badepite, imanuke mu turere, igere no mu midugudu. Irambwira ngo kandi ngo ntihazagira umuntu witwaza perezida wa repubulika ngo niwe umwirukanye, ngo kuko Imana igiye kujya igenda igera ku muntu akazi kose yashinzwe, haba mu nsengero, haba mu buyobozi busanzwe, kubera ko ngo Imana yabashizeho barangije bakora ibyo itababwiye, bikorera ibyabo. Irambwira ngo rero ngo igiye gutambagira irebe yuko ibyo buri muntu wese ashinzwe yabikoze neza. Imana irambwira ngo rero ngo ntihazagira umuntu witwaza ko perezida wa repubulika yamuvanye ku kazi. Irambwira ngo hari abantu mu buyobozi babaye ibirura, barya inkoko barya n'amagi. Ngo abo bantu rero Imana ntabwo iri buceceke, irabageraho ibicaze. Imana yongere yimike abandi bari kuyisenga, bari kuyisaba imirimo. Ubwo nibwo nagiye kubona, mbona marayika, mbona imigabane yo hanze mu bazungu ihetse Afurika, ihetse mu mugongo igifashe. Noneho hashize akanya mbona iyirambitse hasi. Ikirambika hasi mbona mu mabanki, abantu bakora muri banki bari bicaye ku dutebe tureture, nkajya mbona bari guhubuka nkuko umuntu akanda sanseri akamanuka cyangwa se akazamuka. Ndabaza nti mbese biriya ni ibiki bibaye mu mabanki? Ijwi rirambwira ngo nukubibonye nyine, ngo nukubibonye, ngo nabyo uzabibabwire. Ubwo nibwo nagiye kubona mbona marayika yinjiye mu nsengero afite umweyo. Arambwira ngo agiye gukubura ibizira byose biri mu nsengero itarebye ku rusengero runaka. Imana irambwira ngo abashumba bacecekesheje umwuka w'Imana, kandi ngo umwuka w'Imana wabamenyeshaga ibizabaho n'ibiriho. Ngo none rero kuko bamucecekesheje, ngo ntabwo abahanuzi bose bavangiye, hari abahanuzi bakiri mu mwuka w'Imana. Ngo baba bavuze ngo barabahagarika. Imana intembereza mu rusengero rimwe, numva umushumba aravuze ngo nta muhanuzi nshaka ngo uri bugire icyo avuga, ngo ngewe ndiyoborera. Imana irambwira ngo rero ije kubasura, yongereye yihesha iki agaciro mu nzu yayo. Nagiye kubona mbona imodoka zari ziri kugenda mu muhanda,
mbona imodoka nini cyane ikwiriye umuhanda ku buryo nta zindi modoka zari kunyura aho hantu muri uwo muhanda. Izari ziri inyuma y'iyo modoka ntabwo zabashije gukomeza kugenda, n'iziri imbere. Marayika nibwo yambazaga, arambaza ati se ibyiriya modoka wabimenye? Ndavuga nti ntabwo nabimenye. Ijwi rirambwira ati ririya ni itorero ku isi rigiye gukora, kandi rigiye gukora rirwanye andi matorero, kandi rifite imbaraga. Muri iyo modoka nagiye kubona mbona harimo umuntu wari uri kuvuga mu kanwa ke hakavamo umuriro, akandi kanya gato akaba inzoka, akandi akaba umuntu, akandi akaba inyamaswa. Ndabyirwa ngo uriya ni umuhanuzi w'ibinyoma ugiye kuzashuka abantu ku isi, kandi abantu benshi bazamuyoboka. Ijwi rirambwira ngo nimbwira abasenga basenga bakibona umwanya wo gusenga, kuko nagiye mbona ngo imodoka zimwe yagiye zizinyura hejuru abari barimo. Ubwo ndabyirwa ngo nimbwire abanyamashengesho bashoboye gusenga basenge hakishoboka yuko abantu basenga bagifite umwanya wo gusenga. Imana nitugirire neza. Ubwo naje kubona marayika ahagaze mu burasirazuba, yari afite inkota mu ntoki, yari umwe. Noneho mu burengerazuba harimo babiri bahagaze imbere yo kuri banki Equity Bank, bafite inkota mu ntoki. Noneho ngiye kubona mbona numva ijwi rimbwiye ngo nindebe mu kirere. Ngiye kureba mu kirere mbona bino bicu by'umweru bivuyeho, mbona imbere ya biriya bicu harimo umuriro. Ijwi rirambwira ngo mbese witegereje? Nitegereje. Bwira abantu ko nibatihana ngo bave mu byaha barimo, uriya muriro ugiye kugwira abantu bari mu isi. Ndavuga nti none se Mana, uriya muriro ko ndi kubona ukomeye, kuko nari ndi kubona ndi kuvuga ahubwo abantu bakisekera, abari bari kutubari bagaseka, abantu bari bambaye n'ubusa bagaseka, bavuga ngo ngo murebe ngo uriya mumere ngo umeze kuriya ngo umeze ngo nk'uwasaze. Ubwo rero ijwi rirambwira ngo babwire ngo niba batabashije guca bugufi ngo bihane, umujinya nari narabageneye muhagarike, ngo dore uriya muriro uri nyuma y'iri bicu ugiye kugwa mu isi kandi uzagwira abantu. Ibibazo abantu bazapfa barimbuke, abantu babura ubugingo. Ubwo rero nibwo nahawe amasomo yo kuzasomera abantu. Nkiraho ubwo mpabwa ubutumwa bw'abagabo n'abagore. Imana irambwira ngo abagabo bari guca inyuma abagore babo barasezeranye. Imana irambiwe ubusambanyi bwabo, ngo ingo bagiye kuzisenyera. Impereza ku bagore bari guca inyuma abagabo babo, bakavuga ngo bagiye mu bucuruzi, ngo bagiye mu bushyitsi. Imana yambwiye ngo ingeri zose ni abasambanyi. Harimo abazima barimo, ariko abantu bari gucana inyuma. Niyo mpamvu ngo muri kureba ingo nyinshi zigiye gukora divorce hejuru y'ubusambanyi bafite. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo nibarekeraho, kuko ingo nibo bagiye kuzisenyera. Imana intuma ku bakobwa bari gukuramo inda, irambwira ngo amarira y'izo mpinja yageze imbere y'Imana. Imana rero ije guhorera izo mpinja. Irambwira ngo n'abantu bari kuzikuriramo abo bakobwa nabo badasigaye, ngo uko umuntu yagenze niko agiye kugenzerezwa. Ubwo rero Imana irambwira ngo genda umbwirire abanyarwanda, umbwirire abaririmbyi ngo nibihane bareke kuririmbira mu mubiri. Imana irambwira ngo abashumba batukishije izina ry'Imana, abapadiri batukisha izina ry'Imana, baba imyugariro yugarira insengero, batuma abandi bantu bari hanze badakizwa kubera imirimo
abantu bari gukora. Imana rero ndangiza impereza amasomo yo nzasomera abantu. Ayo masomo niyo ngiye gusomera abantu. Amasomo abanza nayanjye Imana yampaye kujya kuburira abantu. Muri ayo mezi 2 nasenze, Imana yanyeretse ibintu byinshi, hari n'ibyo nabujijwe kuvuga. Imana yarambwiye ngo bigira ubwiru, nibibaho uzamenya ko nabikoze mu nsengero n'andi matorero. Imana impereza ijambo riri muri Ezekiyeli, itari yampa aya masomo. Imana yarambwiye ngo twitondere ijambo twabwirijwe ritazaturimbuza. Imana ibanza impereza ijambo riri muri Luka ibice 12 ku murongo wa 35. Reka dusabe uyu mujakazi w'Imana adusomere icyo gice twumve icyo havuga. 35. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 12 umurongo wa 35. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'abantu ngo tube maso dutegereje kugaruka k'umwami Yesu. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake, mumere nk'abantu bategereje shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Kandi mumenye ibi yuko nyirinzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Petero aramubaza ati, databuja, uwo mugani ni twe twenyine uwuciriye cyangwa n'abantu bose? Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati, databuja aratinze, gatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri, amuhanane n'abakiranirwa. Kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka, azakubitwa inkoni nyinshi. Ariko uwari utabizi agakora ibibi bikwiriye kumuhanisha, azakubitwa nkeya. Uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi niwe bazarushaho kwaka byinshi. Imana idufashe. Amasomo y'abashumba muri Ezekiyeli ibice 22 ku murongo wa 25 kugera 31. Umutwe w'amagambo aravuze ngo abayuda bajyanwa i Babuloni ari imbohe, kandi abatambyi bakuru bose n'abantu baracumuraga cyane, bagakurikiza ibizira byose bikorwa n'abanyamahanga, bakanduza inzu y'Uwiteka yari yereje i Yerusalemu. Uwiteka Imana ya ba sekuruza ikabatumaho intumwa zayo, ikazinduka kare igatuma kuko yababariraga abantu bayo n'ubuturo bwayo. Ariko bagashinyagurira intumwa z'Imana, bagasuzugura amagambo yayo,
bagaseka abahanuzi bayo, kugeza ubwo Uwiteka yarakarariye abantu be uburakari, ntibabona uko babukira. Mwakira ijambo ry'Imana. aya masomo nayo Imana yampaye n'abashumba n'abapasiteri. Tugeze ku butumwa rero bw'abaririmbyi. Ijambo Imana yampaye ku baririmbyi ni Zaburi ya 50 ku murongo wa 16 kugera 23. Zaburi ya 50 16 kugera 23. Zaburi ya 50 murongo wa 15 kugera 23. Haranditswe ngo kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no kw'ibyago, nzagukiza nawe uzanshimisha. Ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti, wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye, ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? ubwo uri inyanga guhanwa, ukirenza amagambo yanjye. Uko ubonye umujura wishimira kubana nawe, kandi ufatana n'abasambanyi. Ushyira ibibi mu kanwa kawe, ururimi rwawe rukarema uburiganya. Wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyeshya mwene nyoko. Ibyo urabikora nka kwihorera, ukibwira yuko mpanywe nawe rwose. Ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. 22 yavuze ngo nuko mwabibagirwa Imana mwe, mutekereze ibi kugira ngo ne kubashishimura, hakabura ubakiza. 23 yavuze ngo untambira ishimwe wese abanyubahiriza, kandi utunganya ingeso ze, nzamwereka agakiza k'Imana. Amen. Ibyo ni ijambo Imana yampaye ry'abaririmbyi. Muri rusange rero Imana yarambwiye ngo ubu butumwa, Imana yarambwiye ngo mbwira abantu bose ngo iraje ije guhembera buri muntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Aribwo nahawe ijambo riri hano mu Byahishuwe 22 ku murongo wa 12. Sinzi nanjye niba nahasoma. Haranditse ngo, dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Arufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo, kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo, binjire muri rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa n'abarozi, n'abasambanyi n'abicanyi, n'abasenga ibishushanyo, n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Ijambo rero Imana yampaye ry'abapadiri riri mu Baroma igice cya mbere, umurongo wa 18 kugera kuri 32. Sinzi naho niba munasoma cyangwa mukahansomera. Urwandiko Paulo yandikiye Abaroma igice cya mbere, turasoma duhere ku murongo waho wa 18 kugeza kuri 32. Mutwe w'amagambo uravuze ngo ubuhenebere bwatewe no kwimura Imana. Umujinya w'Imana uhishurwa uva mu ijuru, ibyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose, bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo, kuko bigaragara ko bazi Imana. Imana ikaba ariyo ubwayo yabahishuriye ubwo bwenge, kuko ibi bitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo, bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi.
bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza, kuko ubwo bamenye Imana batayubahirije nk'Imana habe no kuyishima, ahubwo bahinduka abibwira ibitagira umumaro, maze imitima yabo y'ibirimarima icura umwijima. Biyise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'iby'ibiguruka n'iby'ibigenza amaguru ane n'iby'ibikururuka. Nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikira, bakora ibiteye isoni, bononane imibiri yabo, kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, bakaramya ibyaremwe bakabikorera kubirutisha Imana rurema ari ishimwa iteka ryose. Amen. Nicyo cyatumye Imana ibarekera kurarikira ibyonona, ndetse bigeza ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe, kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe, bashyushywa no kurarikirana. Abagabo bagirirana n'abandi bagabo ibiteye isoni, bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo. Kandi ubwo banze kumenya Imana, nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe, bakora ibidakwiriye, buzuye gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira n'igomwa, buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba no gusebaniriza mu byongorerano, n'abatukana n'abanga Imana n'abanyagasuzuguro n'abirarira n'abahimba ibibi n'abatumvira ababyeyi n'indakurwa kuzima, n'abava mu masezerano n'abadakunda babo n'intababarira, nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko bakora ibisaba icyo bakwiriye gupfa, uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora. Imana yarambwiye rero ngo irashaka yuko mbwira abantu, cyane abayobozi bayoboye abantu bari kujyana mu ijuru, ngo barebe ibyo bari gukora niba ari byo, ariko niba ngo bace bugufi bihana. Iri joro Imana yambwiye ngo mbwira abantu ngo niba baretse ibyaha, ngo Imana irareka ibiza yari yarabagambiriye, ariko nibakomeza ubusambanyi bagakomeza ibintu bari gukorera Imana, ngo Imana yafashe umwanzuro nayo, kuko ngo nta muntu Imana itagiriye neza, nta muntu Imana itagiriye neza. Ariko Imana yo mu ijuru yo ireba ibihishwe, yambwiye ngo nayo imaze gufata umwanzuro ku mwana w'umuntu. Abantu rero kuko ngo abantu badashaka kugira ngo babwirwe ngo bihane, mu nsengero y'abantu bavuze barabacecekesha, none baceceka. Buriya Imana yo mu ijuru ariko ntabwo izaceceka. Imana rero yambwiye ngo mbwire abo bitwa abantu bayoboye abandi ngo bafate igihe, buri muntu wese aririra ubugingo, buri muntu wese yihane ntacyo arebye, kuko niba atari ibyo umujinya w'Imana. Kuko nabonye marayika ngo ahagaze mu burasirazuba afite inkota no mu burengerazuba, babiri nibo bari barimuka hano muri Rubavu. Imana irambwira ngo ibabajwe n'ubusambanyi buri kubera hano aha ngaha
nubwo mubona abantu ariko imana yo yitegereza icyo cyaha imana irakirambika noneho abantu barasambanye barangije bashyiraho n'ubutinganyi rwose barerura ibyo byaha rero bibabaje imana n'abantu bari gukuramo inda impinja ziri kurira imbere y'imana ari abari kuzikuramo n'abari kuzikuramo nabo abo bantu bihane kuko imana hari ikindi kintu nari nsize imana yantumye ku bantu bakoze jenoside irambwira ngo abantu bakoze jenoside bahinduje amazina bamaze guhinduza amazina imana irambwira ngo nzababwire ngo bayahinduje ku bantu ariko ku mana aracyanditse igihe bakoraga jenoside bari kwica abatutsi imana yarabanditse amazina yabo rero ngo nabo igiye kubashyira hehe ku mugaragaro ntawe uzihisha yaba yarisize akaba umuhondo agasa n'umuzungu yaba ameze ate ngo abo bantu imana nabo ngo igiye kubahishura kuko icyo gihe marayika twaratemberanye tugera ahantu mu karere ka Karongi marayika arambaza ngo uriya muntu ngo uramuzi ndavuga ntabwo muzi ambwira izina rye arambwira ngo uriya muntu yakoze jenoside yica abantu arafungwa arangiza ibihano ngo ariko ntabwo yigeze yihana rero nawe imana izamurimbura abantu bameze gutyo bafunzwe bakarangiza ibihano byabo bakaba batari bihana nibashaka bagende bihane kuko imana irabamanukiye baba bari muri Amerika baba bari muri Aziya ahantu hose bari imana ngo igiye kubahishura nta n'umwe isize ubwo butumwa rero nibwo imana yampaye kugeza ku banyarwanda kugeza ku bantu imana irambwira ariko ngo nibemera bagaca bugufi bakihana imana ukuboko yari igiye kumanura ibiza bikaza ku bantu izabikura ariko abayobozi niba badaciye bugufi ngo bihane abantu bafite akaga mbona imana rero izanyumuye mu rusengero byongera kwikuburira irongera iritoraniriza abantu bakorera imana by'ukuri bamenya ko imana ari imana ubwo butumwa rero nibwo imana yari yarampaye kugeza ku bantu batandukanye kandi biraje vuba nk'uko tubisomye ngo izanye ingororano kugira ngo igororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze nubwo butumwa imana yari yarampaye ngo ngeze ku bantu basenga n'abadasenga amatorero atandukanye imana irambwira ngo ntabwo izaza kureba ku matorero ahubwo izaza kureba ku muntu wakoze ibyiza uwo wasenze imana by'ukuri akayikomeza kuyihamya niko imana yambwiye ngo nze mbwira abantu ariko ngo niba bemeye bagaca bugufi bakihana imana irareka ibiza yari yarabagambiriye ariko niba batihana ibiza byo birahari umwana w'umuntu ubwo butumwa imana yari yampaye kugeza ku bantu singabanije nta n'ikindi ndengejeho kuko ijambo ry'imana ryarambwiye ngo uvuga imana ikavuze ugabanya cyangwa akongera hari icyo bibiliya ibivugaho imana ibantera umugisha rero abanyumvise ngiye kurangiza nsenga imana ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane nk'uko avuga ati ntacyo agabanije nta n'icyo arengejeho nanjye ntabwo nemerewe gushyiraho komantere n'imwe ku butumwa bw'imana wowe ubwumva nahawe nyine ho kwisubiraho ngira ngo mwese mwiyumviye agiye gusenga imana rero kugira ngo ibuherekeze ariko ntaze kwibagirwa no gutanga nimero ya telefone kuko hari abantu bashobora gukenera kukuvugisha. Imana data wa twese mfashe ijambo ryawe mu kiganza cyanjye warambwiye ngo ninze mburire ubwoko bwawe ahari hari abazakizwa muri bo nsengeye abashumba Mana wahaye kuyobora ubwoko bwawe kugira ngo ubu butumwa nibubagera mu matwi hari aho bateshutse bace bugufi bihane ubababarire abapadiri ni nk'uko abahanuzi ni nk'uko abaririmbyi ni nk'uko abakristo ni nk'uko
Mana ntabwo waremeye abantu kurimbuka, ushaka yuko abantu bezwa kandi bagatizwa bakazataha mu bwami bwo mu ijuru. Turasenze rero baba abayobozi bo hanze nabo bumvise ubutumwa bwabo, ababa barakoze biriya ubahereze guca bugufi kugira ngo bihane. Ntacyo ndengejeho Mana, ntacyo ngabanije, nsabiye umugisha bene data banyakiriye, nsengeye abaririmbyi buri muntu wese mu ruhande rwe uko yahamagawe. Urakoze rero data wa twese kuko unshoboje, bene data nabo mbasabiye umugisha. Igihe nk'iki ngiki watumye kugira ngo bagukorere ijambo ryawe ryamamare ahantu hose, haba hanze mu bihugu byo hanze, bumve ijambo ryawe kandi bumve icyo ushaka ku mugenzi ujya mu ijuru. Ndagushimira rero ko wanshoboje, izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Mwami wanjye warambwiye ngo abantu batazumva nzasige mbakarabiye imbere. Mana yanjye kuko bari kuvuga ati dore umumama wasaza, ariko ntabwo nasaza, ahubwo ni ijambo ryawe wambwiye niko wampamagaye. Nanjye nsabiye abantu bose bazumva ubu butumwa bagaca bugufi, mbasabiye ubugingo. Komeze kubana natwe rero, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nimero zanjye rero ni 078 0 32 31 38. Amadiyani, Imana ibampere umugisha. Mama Pastor, reka tugushimire cyane kuba wateye iyi ntambwe maze ugatumikira Imana, kandi yagutumye ibintu bikomeye, ariko bivuze nyine nkuko yabiguhaye. Imana rero idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayo bakora, iguhereza umugisha cyane, kandi nutagwisari ntuzabura kubona umusaruro w'ivuga butumwa umaze gukora, ndetse n'irindi rikomeye rikikuri imbere. Imana igufashe kandi ikomeze kugushyigikira mu izina rya Yesu.